ifoto ngewe nabashije kubona Lieutenant Colonel Ben Yehuda yirari hejuru mu mwenda wa maduwaduwa na kaske mu mutwe imbunda ye yari kiri ku rutugu rwose ntabwo yigeze mucika ngo igwe nakana gato bigaragara yuko wenda iki kihe bicyamasi cyari cyagerageje kukuba cyari mukuru ku rutugu cyangwa se ngo kimwambure kimurashishe oya byananiranye yari yagiteye umunigo urwa kajwi gakiri hasi mu gasengeri kumweru amaboko yose yayagoberanyirije inyuma byagaragaraga yuko ari gukoresha imbaraga z'umurengera ariko yari yagishyize hasi agipfutse akantu mu maso ku buryo byari biri kugaragara buri wese n'udashaka kubibona yuko iki kihe bicyamasi guhumeka byari byananiranye nta nubwo cyari kiri gutekereza yuko ari umusirikare w'umugore wabo kiri hejuru wagitsikamiye kuri ya mwena kakagene nya icyakora ntago biri buze kuruha turi rwagati mu bisigira tungu ku butaka bwa Gaza umunuko ni wose hamaze gutera twa dusimba utu twitwa amasazi utu ntabwo dutinya urusaku rw'amasasu icyakora biraguye kukubahabona imbwa n'andi matungo magufi yo mu bwoko bwa carnivores cyangwa se ibitunzwe no kurya inyama kubera urujya n'uruza ndetse n'urusaku ruri kuva mu mbunda z'igisirikare cya Israel kiri kugenda kimisha kuri buri nzu zaba zigihagaze kuri ubu butaka bwa Gaza ibintu biri ku rundi rwego yewe amarira nayo ni menshi cyane ababyeyi bari kurira impinja zabo abagabo bari gutakamba kuko bagiye gusigara ari incike ariko ahangaha ku gihande cy'abagabo ni bake cyane ahubwo umubare munini uri mw'abagore basigara abapfakazi byose biri gukomoka ku bagabo barimuwe n'igisirikare cya Israeli Israeli iri kureba ibingibi ku mateleviziyo ndetse n'ibitangazamakuru bitandukanye bakabifata nk'izindi nkuru zose zisanzwe ahubwo bagahita bavuga yuko babonye uburyo bwo gushyira mu imbaraga ndetse no guca agasuzuguro gusibagaza ku ikarita y'isi byanga bikunda ibi bintu ngo bari buze kubikora Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Abongereza baracyari inyuma y'igihugu cya Israel. Ntabwo ari byo nashakaga kukubwira. Yo ndasa n'utandukiriye. Subira inyuma gato uri ko izindi nkuru zose uze tukumvane ibijyanye n'aba bakomando b'abagore bagira kuri 13. Abagore 13 bonyine bishe ibyihebe cyangwa se bishe barwanyi basaga ijana b'abagabo ba Hamas. Operasiyo yose reka twinjiremo turebe uko bigenze. Ngo amagara reseska nayorwa kandi burya ngo amahirwe yose rimwe mu buzima habonetse umuvuzi gakondo ufite ubushobozi bwo kuvura amarozi y'ubwoko bwose abagore cyangwa se abakobwa bagira imihango ihindagurika cyangwa siva ntikame abagabo cyangwa abasore bafite ingano y'igitsina batishimiye naka na gato ku buryo gushimisha abo bashakanye n'abo bakundana ngo ibi byabaye umugani uyu muganga gakondo iba bikorohora ikaka kubabara mu kiziba cy'inda kwishima ku mugabo ubwo ni ku bagabo bya hato na hato uyu mugabo byose ngo bikorohora ikaka imyijima y'ubwoko bwose igifu ndetse n'izindi ndwara zigoranye cyane uyu muganga gakondo abifitemo umurage yewe yaranabihuguriwe akarusha ukuntu muganga nuko waba uri hose hirya no hino ku isi agufasha bitabaye ngombwa yuko uhagera wowe ubikore nk'uwikinira gusa wifashishije ino nimero ya telefone 0780855 0503 ushobora no kumwandikira kuri WhatsApp aragusuzuma aho uri hose ubundi akagukoraho bikaka witerera amagara hejuru ariko se kuko ubundi iyi nkuru izaba rwite abasirikare 13 b'igitsina kimwe igitsina gore biyemeje kwataka gace kugeza bakabohoje ni ibintu biteye ubwoba iyi nkuru ikigera hanze hari abantu babanje kugira ngo ni ya makabya nkuru abandi bemera imana banasenga bati imana ya Israeli nyine yakoze akazi kayo aba bagore bajya kugenda bayisenze igendana nabo ubwo bigabiza umwanzi wabo nyine ni operasiyo yakozwe mu buryo buteye ubwoba barasanye karahava mu gihe kingana n'amasaha 18 yose imbunda zikoreshwa aho byarangiye buri muntu arasunda mureba iby'imbunda bikavaho bagafatana mu mitsi cyangwa se bagafatana mu maboko niba wumva wenda ari amakabya nkuru urazi kwiboneramo Lieutenant Colonel Yehuda ari hejuru y'umusirikare wa Hamas bari kunigagurana ariko bigaragara yuko yamuniga nyifuro rwose uyu mugabo atarari guhumeka ngo ayikaze kuri Kigali Line News wayikaze muri uyu muriro uri kwakira muri Gaza ibice bimwe na bimwe byo byarazimye byabaye umukara ahubwo amasasu ari kugenda satira ahantu kiri inyubako zaba zihagaze intambara bigaragara yuko itazigira ihagarara naka na gato Israeli icyo yifuje itarakigeraho ariko se wari ubizi yuko n'ubundi ambasaderi w'igihugu cya Israeli muri UN yihamagariye Guterres guhita yegura byakukanya ibi biguterwa n'uko ngo UN bashyigikiye uyu mutwe wa Hamas cyangwa se bahikikiye abanyapalestina ngushimiye cyane gukomeza kubana natwe mu makuru yacu mu biganiro ubuhamya ndetse n'izindi gahunda zitandukanye ndabizi neza yuko utegereje kumva ibyo operasiyo yakozwe n'abagore bagera kuri 13 bakarangiza urugamba neza nta muntu n'uyu n'umwe wishwemo dutangirira hangaka umutwe w'abarwanyi w'abagore gusa bo mu ngabo za Israeli IDF uyu ugizwe n'abagore 13 wafashe kandi wica intagondwa zirenga ijana zitwaje imbunda za Hamas ubwo n'abarwanyi ba Hamas aba bagore rero ngo bishe izi ntagondwa ubwo zagabaga igitero cy'iterabwoba ku birindiro by'ingabo za Israeli kandi bafasha kubohora agace ka Kibbutz Lieutenant Colonel Ben Yehuda ndetse n'abagenzi be bagira kuri 12 b'abagore gusa bativanzemo umugabo n'umwe bo muri batayo yitwa Karakali barashe izi ntagondwa mu gihe kingana n'amasaha agera kuri 18 yose ubwo zateraga ibirindiro bya gisirikare biri ku mupaka wa Misiri
uraza guhita ubyumva neza yuko ari hafi ya Afrika. Kubera yuko rero ibisasu bya roketi byaguye hirya no hino, uriya Yehuda cyangwa se uriya mugore yamenye yuko Hamasi yaciye ku ruzitiro rw'umupaka wa Israeli ndetse n'akarere ka Gaza, maze berekeza mu midugudu y'Abayahudi iri mu gace kitwa Ishulomiti na Benezeyi na Bineyi Netzeri ku ya 7 Ukwakira. Umwe rero muri bagenzi baba bagore wari uri ku birindiro bya Sufa waje kwicwa, nyuma yaje kubwira Yehuda yuko batiwe n'ibyihibe byinshi cyane kandi bifite intwaro ziremereye, bityo yuko bisa nkaho yari yatangiye gutahwa n'ubwoba. Ariko Yehuda acyumva biriya yahisemo icyo agomba gukora nk'umugore kandi umusirikari. Mu ijambo ryabanjirije intambara, Lieutenant Colonel Beni Yehuda yahise abwira umutwe w'abagore bagera ku 12 yuko bakomeye kandi yuko batazatsindwa naka na gato. Ngira ijambo mbere yuko batangira kurasa, mbere yuko isasu rya mbere isohoka mu mbunda y'uyu mugore, yarabanje abwira abandi bagore be 12 ati turakomeye kandi intambara ntabwo tuzayitsindwa. Ubwo uriya mugore wari umaze kurabura cyangwa se wari umaze kuvuga yuko batiwe n'abantu benshi, we ndakumenyesha yuko yishwe. Uyu mugore Yehuda yagize ati tugiye kurandura ibyihebe kwinjira muri Israeli byabaye kandi rwose biri gukwirakwira, nimukomeze rero kwitegura, dushobora kwambuka inzira turi ikipe ikomeye, ibingibi nimubimenye. Aba bahise bafata intwaro berekeza kuri biriya birindiro byari bimaze gufatwa n'inyeshyamba za Hamasi. Uko ari 13 rero bahise basohora urusasu rwa mbere mu mbunda bari bafite ku rutugu, batangira kurasa majya n'amaza bahangana n'ibi byihebe. Aba bageze kuri ibi birindiro byari byafashwe n'ibyihebe, batiwe n'ibigira kuri 50 byose, barwana nabyo barabirasa rwose, bimwe birapfa ibindi birihungira birigendera. Amagambo byabwiranaga yuzuyemo ubwoba bwinshi cyane, guhungabana n'uburyo bari kuraswa majya n'abaza. Batekereje yuko ngo baba bari kuraswa n'abasirikari ariko babazimu ku butaka bwa Isirayeli. Gumbi n'abagore 12 bose bari bayobowe na Lieutenant Colonel Ben Yehuda wari umaze kubwira abagore be yuko bashoboye kandi bagiye gukora akantu. Lieutenant Colonel Ben Yehuda ngo hari ikihebe barwanye imbona nkubone birangira nacyo akivuganye cyangwa se akishe. Nari nabikubwiye haruguru ugira ngo namakabye nkuru yanjye. Lieutenant Colonel Ben Yehuda agaragara agipfukamye hejuru akoresha imbaraga z'umurenge mu rwego rwo kugira ngo kitamwigiranzura cyangwa se kikaba cyamucika, yahise agihitanira hariya hasi. Byabaye ngombwa yuko babanje kujya mu mitsi baraguruka imigeri hasi ibyuma bigakubitwa. Iki kihebe cy'ikigabo cy'Hamasi mu kanya nka kugumbya nabwo kigeze kimenya uko cyaguye hasi. Aba bagore rero baje guhabwa umusada n'abasirikari b'inzobere, aba nabazwi nka Special Force. Birangira rero batsimbuye ibi byihebe byari byigize nabi cyane, birekura ibi birindiro bitarapfuye byarahunze birigendera. Nyuma rero Lieutenant Colonel Ben Yehuda yashimiye uruhare rukomeye cyane aba basirikari b'abagore yarayoboye bagize mu gutsinda ruriya rugamba ndetse no kurokura ubuzima bwari bamaze gukomeretswa n'ibisasu byari byarikuwe na biriya byihebe ndetse n'ibindi bitandukanye, ngo byongiye kumera neza nyuma yaho uru rugamba rw'injyana muntu rurwanwe n'abagore 13 bonyine. Abandika bagiye uko bandika batanga imidende, bagiye uko bari buze kwitanga abagore 13 gusa. Ibingibi muze kubyibuka operasiyo yigeze gukorwa na Mossadi y'abasirikari batageze kuri 20 baje ku butaka bwa Uganda bakabohora imbohe zikarinda zigenda, natamenye ko byagenze. Cyakora ngo haje gupfa mu musirikare umwe ngo wari unayobora iyo operasiyo. Abantu batangariye igisirikare cya Isiraheli kuvugo aba bagore riri rubongiye guca impaka ndetse no gushyiraho akadomo ku bijyanye no gukomera kw'iki gisirikare cya IDF cyangwa se igisirikare cya Isiraheli. Ngaho reka dusoreze ahangaha gato, biribuze kurangira gute? Ninde ufite ububasha mu muryango w'abibumbye ko ambasaderi wa Israeli mu muryango w'abibumbye mu maguru mashya ahise asaba Antonio Guterres kwegura mu nshingano ze ngo nukubera ashyigikiye Palestina? Reka turebe icyo bakigiye gukurikiraho. Ibiciro ku masoko byarazamutse, wahise uhangarika wibaza ukuntu ugiye guhangana n'ibiciro by'ibyo kurya byazamutse ukagerekaho n'igiciro cy'ibyo kwambara, ibitwara bikemuye. Nitwe abantu bonyine mu mujyi wa Kigali dufite ubushobozi bwo kugura ibyo kwambara ku kiranguzo kandi utaje kurangura. Dufite store ihagije cyangwa se ubiko buhagije. Dufite imyambaro y'ubwoko bwose kuva ku kwenda k'imbere kugera ku ngofero yo mu mutwe. Dufite imyenda yo mu bihe byatambutse, iyi ngiyi izwi nka outskuru, gukomeza kugera ku mwenda uvuye mu ruganda ku kanya. Dufite amajinks y'ubwoko bwose, amakabutura aya ngaya ubona na ibyamamare ku rubyiniro, amakoti y'ubwoko bwose kandi agezweho, amat-shirts, amashati, amasengeri, yewe n'iyo ushatse ibikapu, dufite ubushobozi bwo kwikugezaho. Umwihariko wacu ni uko ibi byose ari kereta ya mbere kandi kindi biri ku giciro kiri hasi utasanga ahandi muri uyu murwa mukuru wa Kigali. Ku bindi bisobanuro ushobora kuduhamagara kuri 0794 14 47 47. Uburyo bwonyine bwizewe bwo kuba mu mujyi wa Kigali ku buryo bworoshye, biragusaba kugaragara neza. Ibi ni inzira iguharurira ku kubona izindi serivisi zose waka mu bice bitandukanye. Turi hano ngo duhaze ibyifuzo byawe mu bijyanye no gusa neza.
ambasaderi wa Israeli muri Loni uyu bamwita Gilad Erdani yatangaje yuko igihugu cye kitazemerera abakozi ba UN cyangwa se baroni kukinjiramwo ni nyuma y'amagambo aherutse kuvugwa n'umunyabanga mukuru w'uwo muryango Antonio Guterres. Kwa kabili rero ubwo yarari mu kanama k'umutekano karoni Guterres yanenze umwanzuro wa Israeli wo gusaba abaturage bagaza kwimukira mu majyepfo kugira ngo ibone uko igaba ibitero simusiga kuri ubu butaka bw'umujyi mutoya wa Gaza. Yavuze kandi yuko nubwo Hamas yagabye ibitero kuri Israeli ku itariki ya 7 Ukwakira atari ibintu byapfuye kwizana, ashaka kumvikanisha yuko abagize Hamas na Palestina muri rusange bafite impamvu kandi zumvikana zatumye bafaturiya mwanzuro ukwinjira hariya ku butaka bwa Israeli. Namagambo rero yarakaje cyane Israeli cyane cyane ndetse ministri w'ububanyi n'amahanga wa Israeli bamwita Eric Cohen asubika inama yagombaga kumuhuza na Guterres. Erdani yavuze yuko kubera iyo mpamvu abakozi ba Roni batazongera guhabwa visa zigana ku butaka bwa Israeli. Ati kubera amagambo ye ntabwo tuzongera guha visa abahagarariye Roni. Twamaze kwima visa umunyamabanga wa Roni wungirije ushinzwe ubutabazi uyu bamwita Martin Griffiths. Yavuze yuko amagambo ya Guterres agaragaza gushyigikira ubwicanyi n'iterabwoba. Ati agahinda abanyapalestina baba bafite uko kangana kose ntabwo gakwiriye gusobanura igitero ndengakamere cya Hamas igitero cyakoze ku butaka bwa Israeli. Israeli kandi yatangiye gusaba Guterres kwegura kubw'ayo magambo mabi cyane. Amagambo bafashe nk'amagambo ateye isesemi. Intambara hagati ya Hamas na Israeli imaze guhitana abanyapalestina basaga 1,800. Ni mu gihe kandi ku ruhande rwa Israeli cyangwa se abo ku butaka bwa Israeli batararenga 1,400. Ibyo abaturage bari gupfa ku butaka bwa Israeli byo ndetse n'abasirikari babo birasa nk'aho byatangiye kugabanuka. Igisirikare cya Israeli cyamaze kwininjira magafu bamaze kongera kugaragaza ubukomere bwabo ngo barakomeza kurugwana kugenda kugira ku munota wa nyuma. Uyu mugi batakiri kubona ku ikarita ni umugi bigaragara yuko wamaze kwigaragarira yuko rwose uri hafi kurimbuka. Ibisigara tungo hasi yabyo harimo abantu benshi cyane babuze nuko basohokamwo. Hari abantu bagiye bamara mu minsi igera kuri 3 batarashira mu mwuka ariko kubera kubura ubutabazi yewe na zimwe mu binyabiziga cyangwa se mu modoka z'imbangukira gutabara ubwazo nazo zangirikiye ku butaka bwa Gaza. Benshi bapfiriye munsi rero y'ibisigara tungo gusohokamo byarananiranye. Ahari hari ibiro bikomeye cyane ku butaka bwa Palestine ariko muri Gaza naho harasibanganye byararangiye. Abana benshi cyane nibo batikiye ndetse n'abagore. Hari abagabo benshi bari kurira bari bukuru umuryango wabo wazimiye mu maso yabo ntacyo gukora na mutabazi na kurwana bararwanya kuko akabuka nyuma karangira ariko iby'ubutabazi cyangwa se kurengera imiryango yabo bitagishobotse. Ninde wo gukiza isi muri aka kanya? Ngushimiye cyane kumiza kubana natwe mu makuru yacu yose ndetse n'ibiganiro. Andi makuru nakagaruka Imana ikomeze kubarinda no kubishimira. Turabakunda.